Yesu Kristo ashimwe, bene data nshuti z'umusaraba, mwese abo dusangiye gucungurwa, mbifurije umugisha w'Imana, ubuntu n'amahoro bibonerwa mwami wacu Yesu Kristo bibane namwe. Nitwa Pierre Celestin Uwiringiyimana, nishimiye kubana namwe mu ijambo ry'Imana. Aya mahirwe Imana iduhaye ihabwe icyubahiro cyane. Ndagira ngo tuganire ijambo ry'Imana iboneka muri Zaburi ya 27, umurongo wa 3. Ni ryo umwuka wera duhaye turiganireho mu izina rya Yesu. Haranditse ngo, naho ingabo zabambira amahema kuntera, umutima wanjye ntuzatinya, naho intambara yambaho no muri yo nzakomeza umutima. Haranditse ngo, naho ingabo zabambira amahema kuntera, umutima wanjye ntuzatinya, naho intambara yambaho no muri yo nzakomeza umutima. Izina ry'Uwiteka nirihimbazwe. Uyu mwanya mpawe n'umwuka kubaganiriza iri jambo, ngaruka ku nsanganyamatsiko ivuga ngo komera umutima. Mwene data unyumva, wowe dusangiye gucungurwa tugasangira n'imibabaro ya Kristo, ndakwingingira kugira ngo ukomere umutima. Impamvu ukwiriye gukomera umutima ni uko turi mu rugamba ndetse rutoroshye. Ubuzima bwacu buri guca ahantu hakomeye, kandi n'ubugingo bwacu burimo burahigwa n'umwanzi. Ariko naho intambara yatubaho, nimureke dukomere umutima. Uyu mugabo Dawidi yarwanye intambara mu buryo budasanzwe. Uyu ni umugabo uvuze iri jambo rivuye ku mutima, kuko iryo avuga si ibiri mu kanwa, ahubwo aravuga ubuzima, aravuga ibintu yabayemo. Uyu mwana yatangiye guhigwa akiri muto, kandi ahigwa n'abakomeye bamurusha imbaraga, bamurusha icyubahiro, bamurusha igisirikare, bamurusha gukomera. Nta hantu na hake wagenekereza ngo uvuge ngo Dawidi yari ahafite imbaraga imbere y'igihugu, imbere y'umwami Sawuli. Ariko kuko imbaraga yari azifite gusa muri Kristo, icyo nicyo cyatumye anesha urugamba. Bibiliya iratubwira ko uyu mwana ubwo yari amaze kwimikishwa amavuta, Imana imaze kwimura Sawuli mu buryo bw'umwuka cyangwa se mu buryo bwa pratike ariko bitaraba officiellement, Imana imaze gukura Sawuli ku ngoma ikimika Dawidi, n'umwuka w'Imana yahise yimuka kuri Sawuli aza kuri Dawidi. Mwibutse kandi mwene data, iyo ukoze ibyaha byinshi Imana ikaguca, burya ntabwo iguca itarabona uwihereza inkoni wari ufite. Iyo ikunyaza inkoni, iyi kunyaga yamaze kubona umuturanyi wawe. Biriya tubwira ngo Imana itumye Samweli kubwira Sawuli ko imuciye, yaravuze ngo Uwiteka Imana ya Isirayeli itihana iticuza, kuko atari umuntu ngo yihane, yakwambuye ubutware, kandi imaze kuguca ku ngoma yahise iyiha umuturanyi wawe ukuruta. Kandi wibuke ko impamvu uyu mugabo Bibiliya itubwiye ngo araruta Sawuli, ni uko biriya nanone mugarukaho kwari umugabo wakoze iby'Imana ishaka mu gihe cye, kandi nanone biri ikamuhamiriza ko yari afite umutima uteye nk'uko ishaka. Hanyuma Sawuli akagira umutima udateye nk'uko Imana ishaka, kuko yakoze ibibi akora ibyangwa n'Uwiteka. Imana imutuma kurimbura Abamaleki, aranga yisigariza ibiduhagire, arokora n'umwami waho wa Agagi witwa Agagi, arokora n'abagore beza n'abakobwa beza, kandi ibyo byose Uwiteka yari yamubwiye ngo urimbure umareho ntugire icyo usigaza. Icyo cyatumye Imana ibona afite umutima wo kutayumvira na gato, kandi ibona mu mutima we ntazigera yumvira, kuko yari yaramugerageje ku ngoma ye kugira ngo irebe ko yamubabarira, ariko birananirana. Iyo uteye gutya rero nka Sawuli, uba ufite umutima utumvira Imana, uteye nk'uko Imana idakunda. Ariko Dawidi we, nubwo yari umwami, murabizi ko amaze kugera ku ngoma yakoze ibintu bitandukanye bigaragaza ko umutima uteye nk'uko Imana ishaka. Yakundaga kurambarara iyo yagiraga amakosa, iyo yacumuraga ku Uwiteka, iyo yakoraga ibyaha yajyaga arambarara agaca bugufi atitaye ku cyubahiro, akemera no guhindura imitekerereze. Nubwo guverinoma ye yaba yari ifite ibintu yubatse by'ikinyoma, ariko iyo Imana yamugeragaho ikamugira inama, yemeraga guhindura byose akayicira bugufi, kandi akemera kugwa mu maboko y'Uwiteka. Iki nicyo cyatumye rero akora ibyo Imana ishaka, nuko yiyumviraga Imana mu by'imuyobora, nuko yageraga guca bugufi mu mutima we, akagira umutima w'imbabazi, kandi akagira umutima wemera kwihana imbere y'Imana.
iki rero cyatumye atunga uyu mutima akanagira akagera ku rwego Imana imuhamiriza ngo afite umutima uteye nk'uko nshaka ni nacyo cyatumye kuko Imana yabibonye mbere imwimika kugira ngo azakore ibyo Imana ishaka imaze rero gukura uyu mugabo Sawuli ku ngoma ariko mu buryo bw'ibanga kuko Imana yimitse Dawidi Sawuli akiri umuyobozi officiellement hanyuma rero kuko mu buryo bw'ibanga Imana yari imaze kumukura ku ngoma yayimitse yamaze kwimika Dawidi ako kanya n'umwuka we wayo wahisuva kuri Sawuli iki cyari ikimenyetso ntashidikanywaho kigaragariza Sawuli ku Imana itakiri kumwe nawe ko yamuciye mwene data niba uyu munsi waragiraga ijwi ryongorera mu mutima wawe ukagira ijwi ry'umwuka rikubwira ngo wikore iki ukagira ijwi ry'umwuka rikubwira ngo aha wakosheje ukagira ijwi ry'umwuka rikubwira ngo garuka dore aha wakoze ibara dore aha ngaha warakaje uwiteka iryo jwi ukarigira rikuburira ba Samweli bakagutumwaho ariko igihe kikagera none ukabona iryo jwi ntirikiza usigaye waratinyutse ibyaha ubikora uko wiboneye ubinywa nk'amazi yewe ba Samweli ntibakigutumwaho ndetse n'ijambo ntirikikugeraho ngo wumve riragufashije wabaye igikangi usigaye warakiriye ikindi kintu kimeze nk'umwuka mubi uguhagarika umutima kuko ahantu hose uri mu byo ukora ubikora nk'igicamuke umeze nk'uhagaritse umutima nta mahoro kiyumvamo icyo cyaba ari ikimenyetso kigaragaza ko waba waraciwe ku ngoma y'ubwami bw'Imana ukwiriye gufata umwanzuro vuba mu maguru mashya Bibiliya tubwira ngo uyu mwuka w'Imana umaze kuva kuri Sawuli ugatangira ukigira kuri Dawidi wamaze kwimikishwa amavuta Bibiliya tubwira ngo Sawuli yatangiye kujya yicara mu rugo rwe ibwami ikambere igisirikare kari gihari abarinzi bahari ibyo kurya byiza byabonetse vino nziza zabonetse ngo ari kumwuko uturutse kuwiteka kandi mubi ukamuhagarika umutima ngo wamuhagarika umutima akavuza induru agategwa n'ibintu atazi akarota inzozi mbise wenda aba mu kimudu kibi atakaza mudu nziza agira umwuka umutima uhagaze umwuka mubi uturutse kuri Satani ariko Imana yemereye kumugeraho umwuka Imana yahaye uburenganzira mubi ngo mugende mumuhagarika umutima nk'ikimenyetso cy'uko umwuka wanjye utakimuriho wagiye kuri Dawidi ako kanya ngo Dawidi kuko umwuka w'Uwiteka wari wamaze kwimuka wagiye kuri Dawidi ngo Dawidi yaba ari mu ishyamba aragiye ndashimira Imana ngo idubu ryaza ryafata umwana w'intama ngo Dawidi agafata inkoni ngo akarivutagura haleluya intama ya irimo irarisha intare yacunga yayifata ngo Dawidi agasimbuka rimwe kabiri ngo intare akaba yayifashe Imana ishimwe ngo imbona akayifata akavutagura intare niyo cyaba ari niyo yaba ari intare yayindi karishye bita ngo ni intare ikarishye y'ingore akayivutagura akayikura mu kanwa umwana w'intama Imana ihimbazwe birumvikana ko umwuka wera yimutse kuri Sawuli wamaze gucibwa ajya kuri Dawidi wamaze kwimikwa nani dufashe cyane imbaraga z'umwuka wera zavuye kuri Sawuli zigira kuri Dawidi wamaze kwimikwa mwene data tutega ubwoba n'ibihe waba urimo niba uciyumvamo imbaraga zifata idubu niba uciyumvamo imbaraga zinesha Satani niba uciyumvamo imbaraga zitsinda ubusambanyi niba uciyumvamo imbaraga zitsinda abadayimoni b'ubwihebe niba uciyumvamo imbaraga zitsinda abadayimoni bo kwiha no guhangayika niba uciyumvamo imbaraga zitsinda abadayimoni b'ubujura niba uciyumvamo imbaraga zitsinda ubugambanyi niba uciyumvamo imbaraga zitsinda guheheta n'umwuka w'ubusambanyi rera muri iyi si ukumva uciyumvamo imbaraga izo nizo dubu zikuri imbere niba uciyumvamo imbaraga zihagarara zikanesha umusozi ukuri imbere ukawugirana amahoro kandi ukihari niba uciyumvamo imbaraga ziguha umutekano kandi nta kazi ufite uri muri ibi bihe bigoye ukaba uciyumvamo imbaraga zituma uhimbaza Imana ukanayishimira
ukarira ukiterera hejuru ugahimbaza Imana ukanezerwa. Izo ni imbaraga zigaragaza ko umwuka w'Imana kikuriho, wimikishijwe amavuta yo kwishima. Ijambo ry'Imana riratubwira mu Baheburayo igice cya mbere umurongo wa 9 aravuga ngo kuko haleluya wakunze gukiranuka ukanga ubugome, ngo nicyo cyatumye Uwiteka Imana ariyo mara yawe igusiga amavuta yo kwishima ikakurutisha abagenzi bawe. Niba ufite amavuta yo kwishima muri ibi bihe, niba ufite amavuta y'umunezero muri ibi bihe, niba ufite amavuta yo guseka muri ibi bihe, nubwo waba ntacyo ufite, nubwo waba ntakiri kwinjiza, nubwo waba usa naho ushobewe, Pawulo yavuze ngo dufatwa nk'abapfuye ariko turi bazima, ngo dufatwa nk'abatariho ariko dutungishije benshi ndetse turiho, ngo dufatwa nk'abantu badafite icyerekezo ariko ahubwo nitwe dufite icyerekezo cy'isi. Imana ihimbazwe. Dufatwa nk'abantu badafite umumaro ariko dufitiye isi n'ubwami bw'Imana umumaro. Nubwo waba abantu bakubona nk'usuzuguritse ariko niba ukiyumva maya mahoro ukumva wifite maya amavuta yo kunezerwa mu bihe ibyari byo byose, umenye ngo hari bagenzi bawe benshi Imana yakurutishije babuze amahoro muri ibihe kubera ibyaha. Impamvu Imana yabakurutishije ikaguha ayo mahoro ikaguha umunezero ni uko ukifitemo ayo mavuta y'ubwami bw'Imana, kuko utariteranya n'Imana ucyumvira uwo mwuka. Dawidi agafata idubu, Dawidi agafata intare, Dawidi agakuba akarenga agasimbuka imisozi ari kugurukana n'intare akayisiga. Imana ishimira cyane, Imana ihimbazwe cyane. Uyu mwuka rero wari uri kuri Sawuli mubi niwo wateye Dawidi kwinjira mu ntambara nyinshi, ngo nuko Dawidi ahamagarwa mu rugo ibwami kwa Sawuli kugira ngo ajye aririmba, kuko aho mu ishyamba umunyamahoro arangwa no kuririmba. Bibiliya itubwira ngo uwo aba yasenga ariko wishimye aririmbe. Ikikwereka amahoro Dawidi yari afite yuzuye yasendereye ngo nuko umurimo yikoreraga ari ibwami, ngo wari umurimo wo kuririmba. Imana ishimwe cyane. Akaririmba agacuranga inanga akayifata agayicuranga akanezerwa akabyina. Ubu igihe kiza kugera inkuru zigera ibwami ziravuga ngo nta kindi cyakwirukana uyu mwuka mubi uri kuri databuja uri ku mwami Sawuli ngo uretse ko twamushakira umucuranzi uzi gucuranga neza no kuririmba, ngo kugira ngo ni uyu mwuka mubi najyaza uyu mucuranzi ajya acuranga anaririmba umwuka mu bugende. Uwiteka abashakiye Dawidi akazi muri ubwo buryo. Ndashimira Imana igishakira abagaragu bayo akazi nubwo baba batabiparanganye. Dufite abantu muri iki gihe Imana ivuga ngo ndakwimitse agahita atangira akajya ku musozi ati mpiritse abanyicariye ku ntebe. Si uko Dawidi yabigenze. Impamvu bigenze icyo ni uko nyine nawe nta rwego rwo gukiranuka urageraho. Niyo mpamvu rimwe na rimwe n'Imana igambirira kubikora ariko ikakwihorera. Ni uko izi ko ibikubwiye wakwica umusozi, wamara umusozi, wajya no ku binyamakuru, wajya no kuri za YouTube. Ibyo ngibyo rero Imana niyo mpamvu rimwe na rimwe igambirira no kubikora ikakwihorera igaceceka. Imana kuko yari ibonye Dawidi yaricekeye yarigiriye mu iryo shyamba nta guharanira iyo ntebe nta kuyirwanira, yarigendeye mu ishyamba arituriza yigira gucuranga. Wari ukwiye kuguma mu ishyamba ahubwo ugakomeza ku mugambi wo kwiga gucuranga, ugakomeza ukagurukana n'idubu ukarema ubuhamya buzakubesha ibwami ku ntebe ya zahabu ugakomera. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Ngo nuko icyo gihe Imana yemera ko Dawidi ako kazi ko kujya gucuranga kwa Sawuli ariwe ugatsindira. Uwiteka niwe uzagushakira akazi ahantu hafitanye isano n'intebe yaguteguriye, utabiharaniye, utabiparanganye, udahiritse intebe z'abicaye hejuru iyo. Kuko hari igihe kigera Imana ikariko rikahakugeza. Ngo Dawidi baramuhamagaye abagezi bwami bagira n'amasezerano n'ababyeyi be. Ababyeyi be bumva ni nk'igitangaza ariko baramutanga. Imana ntahitakugeza, nta nzira itakoresha. Uyu mwuka mubi waje kuri Sawuli, kumbe Imana irimo irawukoresha kugira ngo ishakire Dawidi akazi ibwami. Biratubwira ngo Dawidi aragenda uko umwuka mubuje kuri Sawuli agacuranga, ibihe byiza bikamanuka, agahamagara Uwiteka, Uwiteka kaza. Mwuka wera wamara kuhakwira muri icyo cyumba. Mwuka ava kuri Sawuli. Mwuka mubi wava kuri Sawuli akongera akaba biti bibisi, agafata icuma kari mutere. Unyumvire, ari iki gihe uramusengera Imana yamutabara akaguhiga.
uramusengera Imana yamugirira neza akagusebya, uramusengera Imana yamutabara mbere yawe akaba ariwe ugenda avuga ati dore bari abo ubwenge bwabo bwaricanze ngo birirwa basenga kandi waramusengeye. Aragusura ati nsengera ubushomeri buranyije mwasenga n'Imana yamutabara mbere ati do ati bariya bariza ariko ubwenge bwaracuramye. Niko ab'iki gihe babaye abo ni ba Sawuli bafite umwuka wa Sawuli. Oh, Dawidi aramusengeye aramuririmbiye abadayimoni bamuvuyemo afashe icumu ararimuteye. Dawidi kuko nta cyaha afite kandi Imana ibona kwazira ubusa ikamutera kurizibukira rigafata igihuta rikagihinguranya ariko umwana w'Imana akarokoka. Ndashimira Imana igenda turenze imyambi y'abadayimoni, ndashimira Imana igenda turenze imyambi y'ababisha, ndashimira Imana igenda turenze ibico badutega shatika ari wisanse, ndashimira Imana Imana igenda turenze imiringoti badusimbutse Imana ikaduhama batwaguruka tukayirenga. Imana ihimbazwe cyane. Badayimoni bazaba guhigira ahantu henshi hatandukanye, badayimoni bazaba guhigira muri situasiyo zitandukanye, ariko niwubaha Uwiteka wowe ntiwirwanire gusa, wowe ukiga gucuranga gusa kandi ukiga kuguruka, ukaguruka mu mbaraga z'umwuka wera ukanesha idubu ukanesha intare kubw'umwuka w'Imana ukurimo kandi ugukoreramo. Ntugire ikibazo cy'abadayimoni niyo bakorera muri mwene so, niyo bakorera muri bosi wawe, niyo bakorera mubo mubana, niyo bakorera mu wakagufashije, niyo wakorera mu muntu wakakugiriye neza wakakwituye akaba ari ukwitura inabi, ntacyo bitwaye. Imana izakurokora mwene data. Imana ishimwe cyane kandi Imana iduhana umugisha. Ndashimira Imana. Dawidi arokoka impfu nyinshi Sawuli yashatse kumwicira iwe, arazirokoka ubugira rimwe ubugira kabiri ubugira gatatu. Hanyuma Dawidi abonye Sawuli agambiriye kuzamwica nta kabuza yigira inama yo guhunga, kuko yari amaze kujya inama na Yonatani, kuko Imana ifite uburyo ubwo ari bwo bwose yagukiza. Imana imaze kubona ko Sawuli yagambiriye kwica Dawidi nta kabuza, yashakiye ubushuti Yonatani, dogo yashakiye ubushuti kuri Yonatani kugira ngo Yonatani abe umucunguzi wa Dawidi imbere ya Sawuli. Mwibutse ko bene data Imana nta kintu itakora kugira ngo igushakire n'abakurengera mu kibazo. Nubwo umwanzi wamureba nk'umwanzi wawe, ariko iyo ufite umutima utunganye udafite ikibazo, udafite amakemwa, udafite urubanza imbere y'Imana, Imana ifite ubushobozi bwo gukura no mubanzi bawe ukuboko kukurengera. Mwibutse ko umwana witwa Mose ubwo yari arimo arahigwa abana b'abahungu bari kwicwa muri Egiputa, nibuke ko Imana yemeye ko umucunguzi ukiza Mose aturuka kwa poti kwa Farawo, wa wundi watanze kujya kwica abana b'abahungu, umukobwa wa Farawo niwe warokoye Mose. Imana ifata Mose w'umuheburayo imukiriza mu maboko y'abamwica kandi murerera mu maboko y'abanzi be. Ibyo bishatse kuva ku Imana ye yabonye urengana ufite umutima muzima uzakiza abantu no mubanzi bawe yashaka mu kuboko kukurengera. Imana ishimwe cyane. Dawidi Imana imushakira ukuboko kumurengera kwa Sawuli, umuhungu wa Sawuli witwa Yonatani aba inshuti magara ya Dawidi. Iyo tugira ngo Imana ibahe urukundo kugera ku rwego bakundanye urukundo ngo rumeze nk'uduti tubiri dukubiranye, ngo buri wese agakunda mugenzi we nk'uko yikunda, ngo Yonatani akunda Dawidi nk'uko yikunda. Imana ishimwe. Ibyo bituma rero mu mugambi bagiyeho na Yonatani ngo baza gukora ubufindo basanga Sawuli yaragambiriye kwica Dawidi yaramaramaje adashobora guhinduka. Kuko niko Dawidi rero yahise agenda ava mu rugo rwa Sawuli atangira kurira ubuzima bw'ishyamba, arurira ishyamba, arara mu buvumo, atangira kuba inyeshyamba. Umwana umwe w'umusore ukiri mu myaka mitoya atangira guhigwa n'igihugu, atangira guhigwa n'igisirikare cy'igihugu, atangira guhigwa n'umwami uri ku ngoma ufite igisirikare. Arahigwa bwa mbere, arahigwa bwa kabiri, arara mu buvumo, arara hanze, inzara iramurya. Yageze ku rwego agenda ahungira no mu banzi babo nk'abafilisitiya, yagera aho bagiye kumufata akigira umusaza agati nkonda. Uyu mugabo yarwanye intambara zikomeye. Biratubwira ngo igihe kiza kugera izo ntambara zose arazinesha. Imana itereka mu maboko y'umwanzi we witwa Sawuli kugira ngo imwereke ko imuhaye urwaho, ipime umutima w'irebe ko yakwihorera. Dawidi ararwana yanga kwihorera. Imana ishimwe. Imana ibona Dawidi afite umutima uteye nk'uko ishaka, umutima w'imbabazi, umutima utitura inabi mugenzi we, umutima utitura inabi n'abanzi be. Yaciye urwaho kenshi abanzi be barimo Sawuli na Shimeyi wa mutu ubwo yahungaga abo bose
yabacirwaho ariko yanga kubagirira nabi. Imana ishimwe cyane. N'umugabo witwa Nabali yamugiriye nabi, ariko Dawidi agarutse agiye kumwica umugore witwa umugore wa Nabali, amugeze imbere amwitambitse imbere, Dawidi yanga gukora icyaha. Yari afite umutima ubabarira kugera ku rwego n'abamugiriye nabi we yabituraga ineza. Imana ibona uwo mutima w'imbabazi, guca bugufi, kwihangana, gukomera mu rugamba ntatezuke no kutishyira hejuru, akamera guca bugufi no gusaba imbabazi mu buryo bwose. Ibyo byose byakusanyirije hamwe gutuma Imana ivuga ngo azakora ibyo nshaka mu gihe cye, kandi afite umutima uteye nk'uko nshaka. Uyu mugabo yanesheje izi ntambara zose agikomeye umutima. Aha rero izi ntambara zose amaze kuzisohokamo, niho yavuze iri jambo aravuga ngo nayo intambara zambaho, nubwo nakwicwa n'inzara, nubwo igihugu cyahagurukira kuntera, nubwo abanzi banjye baba benshi, nubwo isi yose yampagurukira, nawe ingabo zabambira amahema kuntera, umutima wanjye ntuzatinya. Nawe intambara yambaho, no muri yo nzakomeza umutima. Imana iduhana umugisha bene data. Nawe uri guca mu ntambara zikomeye, uri guca mu bihe bikomeye, uri guca mu bihe bigoye, ariko naho intambara yakubaho, no muri yo komeza umutima. Komera umutima. Turi guca mu mibabaro ikomeye, ariko Pawulo yavuze ijambo aravuga ngo icyatumye Kristo anoranya ngo ni ukugira ngo agaragarize muri njye kubabara kwe kose. Hari imibabaro ya Kristo natwe tugeraho kubwo kwikorera umusaraba we. Izo ntambara nubwo zatubaho, icyangwa nuko dufite amahoro. Yaravuze ngo mbasigiye amahoro si nk'ay'ab'isi batanga. Muzayagira mu gahinda, muzayagira mwagize umubabaro, muzayagira mu byago, muzayagira mu buryo ubwo ari bwo bwose. Ni amahoro mutazahabwa n'isi, ahubwo muzayahabwa nanjye. Nimureke twinginge Yesu duhe gukomera ku rugamba. Nawe intambara zatubaho, nawe ingabo zabambira amahema kudutera, imitima yacu ye gutinya. Nawe intambara yatubaho, no muri yo dukomere umutima. Mwifurije gukomera umutima. Iryari ijambo Imana impaye imbwire ngo nkubwire ngo komera umutima. Reka dufatanye gusenga. Ahuri ca bugufi dufatanye gusenga. Wikuremo ikintu icyo ari cyo cyose cyatuma uba ikibazo ku Mana. Ibanga rimwe Dawidi yakoresheje nuko yanze kuba ikibazo imbere y'Imana. Iyo utabaye ikibazo imbere y'Imana, imbere yawe Imana iguha imbaraga zo kudatinya ikibazo. Ariko iyo uvuye imbere y'Imana uri ikibazo, imbere y'ikibazo urasuzugurwa. Ukwiriye kunesha ikibazo kiri muri wowe kigutera kuba umwanzi w'Imana. Wamara kuva imbere y'Imana utari ikibazo, Imana ikakubahisha imbere y'ikibazo kiri imbere yawe. Ariko ntuzi imbere y'Imana uri ikibazo, nawe nugera imbere y'ikibazo Imana izakigusuzuguza. Ibanga Dawidi yakoresheje, yirindaga kuba ikibazo imbere y'Imana, Imana nayo ikamuzamura imbere y'ikibazo. Yavuye imbere y'Imana yakemuye ibimureba, ageze imbere ya Goliyati Imana imushyira hejuru. Ariko nuva imbere y'Imana uri ikibazo, n'imbere ya Goliyati uzasuzugurwa. Impamvu Sawuli yasuzuguwe imbere ya Goliyati ni uko imbere y'Imana yari ikibazo. Ariko ubwo yageze imbere y'Imana nta kibazo afite, imbere ya Goliyati Imana ihari kumusuzuguza. Ndakwinginze mwene data, kugira ukomere mu ntambara, ntube ikibazo imbere y'Imana, ukemure ibikureba, hanyuma ibiri imbere yawe bigutumbiriye, Imana ifite ubushobozi bwo kubikuraho iyo misozi kururuka, no mu ntambara ugakomeza umutima. Izina ry'Uwiteka nirihimbazwe. Dusenge. Data wa twese uri mu ijuru, ndagushimiye kuko uri umwami, ndagushimiye kuko uri amahoro y'abera, kandi ukabura ibyiringiro by'abasenga. Ndagushimiye kubwo ijambo uduhaye, ijambo rivuze ngo nawe intambara zatubaho, no muri zo dukwiriye gukomera umutima. Nubwo twakomererwa tugaterwa hirya no hino, tugafatwa nk'abapfuye, tugafatwa nk'abatariho, ariko no muri zo dukomere umutima. Naho twahigwa n'abakaturengeye, ariko no muri zo ntambara dukomere umutima. Eza imitima yabumbishije ijambo, kandi wongerera imbaraga abagize icyifuzo cyiza cyo gukemura ibibazo mufitanye, kugira ngo bagere imbere yawe batafite ikibazo, ndetse batari n'ikibazo mu maso yawe. Hanyuma nibagere imbere y'imisozi bari imbere, nabo bazamure we kubasuzuguza ikibazo, kuko uri Imana ibasha kutugurutsa, kuko ari wowe ubasha kuturenza iyo misozi yose turi imbere. Uri Imana ibasha gusiba imva abantu baducukuriye cyangwa Satani yacukuye ngo tuzigwemo, kuko twakemuye ibitureba, nawe ugakura imisozi imbere yacu. Urakoze rero, dufata ukuboko kugira ngo no mu ntambara tubashe gukomera imitima. Ni mu izina rya Kristo Yesu umucunguzi wacu. Amen. Bani bahumugisha mu izina rya Yesu.